Yamarima people, it's your boy Ken. Reka nizere ko mumeze neza ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane aho muherereye hose. Reka mbifurize amahoro n'imigisha ibyo mukora byose Imana igishyiramo baraka. Kandi nizera ko nyine ari ku bintu biba bigize gute biba bigomba kugenda uko bukeye n'uko bwije. So you guys, ndashaka kugira nyine mbisabira agaserivisi nyine gatoya tu. Mbisabira agaserivisi gatoya mumfashe. Baro mufite akanimero ka mwarimu kazi mwoka byaramwe dore na kampi akanimero ka mwarimu kazi hiryo ngiyo nyine mureye uko mungenza mwoka byaramwe mwoka byaramwe mureye uko mumbyare dore